Ntabwo yantumye ku itorero runaka, ntabwo yantumye ku idini runaka, ahubwo yantumye ku bantu bose bemera Kirisito nk'umwami n'umukiza. Bityo ni umugisha kuba ubutumwa bwiza bugiye kubageraho, kandi ni ukuri Uwiteka Imana Nyiringabo ifite umugambi mwiza ku bantu bose bemera kumva icyo Uwiteka Imana ibashakaho kandi bagakora icyo Uwiteka Imana irimo gushaka kuba yabasaba kugira ngo bayumvire. Tukiri aho, Marite, hari igihe umuntu avuga ngo Imana yantumye, umuntu ahita akagira ikibazo: Imana yagutumye gute? Ryari? Yagusanze he? Mwavuganye gute? Wararyamye urarota? Wahuriye he nayo? Wahuriye he nayo? Ubu butumwa wabwakiriye gute? Wabuhawe gute? Mu gihe Mu by'ukuri nari ndi